Kora iki? Ntacyo. Aho uherukira mu kazi se wakoraga iki? Ntabwo nigeze nkora. Wifuza umukunzi umeze ute? Nifuza umukunzi uba hanze y'igihugu, uba muri Amerika, ufite amafaranga. Umukunzi uba muri Amerika akaba afite amafaranga, yaba ashaje cyangwa akiri umusore, nta kibazo? Ibyo ntacyo bindi. Wowe ufite angahe? Nta n'100, ariko twahuza buriya. Okay. Ndi muri Canada. Esha si wumva zamura, ahubwo wowe ngo uri kuvuga ngo ari muri Canada. Ngo du. Vuga mani. Ngo reka abahungu banjye ngo banshyire mu 10,000, ubundi nkwereke.